isengesho nasenze Imana yarihaye agaciro, aho nageraga hose Imana yazanaga umuntu uri bunkuremo amahembe nagendanye. Ubwo bankoraho amahembe bakayatwika, akavuga ngo birahiriye ngo bisubiye iyo byaturutse, bakabibaza aho byaturutse n'icyo byaje gukora, bikavuga yuko byari byaje kunyica kugira ngo umugabo wanjye ashake undi mugore. Mu bintu bamanje kundoga inyatsi. Inyatsi nizo bandoze, uko amafaranga yagiye ntumbaze, naranayabikaga nkibagirwa n'aho nayashyize. Hari ubwo naneguraga amatora nkarundamo amafaranga, amwe nareguraga nkasanga yafatanye n'itaka yarabuze. Kubera iki? Barandoze njye sinabimenya. Nabimenya ari uko ngeze imbere y'Imana ndi gusenga, kuko iyo nza kubimenya ntabwo mba naremeye kunyunyuka kuriya, mba naragiye gusenga hakiri kare, nagiye gusenga namanje kunyunyuka utamenye uwo ndiwe. Ubwo uko nangiye gusenga niko Imana yagendaga impishurira uko byagenze. Ndaguma ndasenga, icyo gihe nagiye i Kabare mpurirayo n'umunyamasengesho mubyara wa Yeriya w'umupasiteri bita Happy, ankura mu bantu bose baransengera na Yeriya. Ibintu bivuga mu byuma uko bangenje kose biravuga, ku buryo ubu ngubu aho nyuze hose baravuga bati dore wa muntu ibintu byavugiraga mu byuma, kuko njyewe narasebye bishoboka. Niba narabyutse kare kare mu gitondo saa 11 nirukanka na bote mvuga ngo runaka nejeje abana banjye, narasebye. Tubwira amazina yawe, unatubwire n'aho uturuka, tugende tuganira. Turi kumwe n'umubyeyi, ni umumama, ari buze kutubwira byinshi tuza kuganira muri rusange, byinshi bitandukanye. Reka tubanze tumwakira. Amazina yawe bwite. Amazina yanjye nitwa Mutesi Clarisse, ndi umuvugabutumwa, ubutumwa bwiza n'ibindi Imana ishoboje nabyo ndabikora. Nasengeraga i Kigali kuri ADEPR i Muganza, ahantu bita Karama Noroveje. Ariko ubu ngubu Imana yarongeye ingarura ku musozi nasebeyeho, niho Imana yantabariye. Nanone ku musozi w'Ikazo, umudugudu w'i Karama, ubu ngubu niho ndi kubarizwa, ubu ngubu niho Imana yangabuye. Kuki uvuze ngo umusozi wasebeyeho? Uyu musozi nawusebeyeho cyane, nawusebeyeho, umusozi natereyeho, nakoreweho isoni, nkorwa n'isoni, ndamwara, yewe ndetse ndanamwaragurika bitewe n'ibyo nahuye nabyo. Byagenze bite? Reka abe ariho duhera aho hantu. Njyewe umugabo wanjye yari umusirikare, nyuma y'uko ava hanze avuye Sudani, twamaze kubaka inzu dukuruje n'amazi. Nyuma yaho naje gufatwa n'uburwayi ntazi, umubiri ugenda umvaho, ntangira kugenda nyunyuka, mbese bibaza ngo ni sida. Sida nkipimisha ntibayibone, nkavuga na hariya ndishobora kuba yaragiye mu magufa, kubera ko umugabo wanjye ari umusirikare, nkaza hano ku gigo cya gisirikare, bakavuga bati ho barapima n'uwaraye ayifashe sida bakayibona. Ubwo nahaje nk'inshuro esheshatu nipimisha ngo ndebe ko narwaye sida, bitewe ko n'umubiri wari waranshizeho, maze ukuntu. Ubwo ni ukuvuga ngo nari meze nk'agakecuru k'imyaka ijana, n'ubu urabona n'ubu nubwo Imana hari icyo yakoze, ariko umubiri nari mfite ntabwo uragaruka. Ubwo ndarwara cyane cyane, imiryango iza kumvaho, ari umuryango navutsemo wamvuyeho, ari n'uwo nashatsemo umvaho, ari n'umugabo nashatse amvaho, ibintu birakomera, nsigara ndi umwe njyenyine, mfite abana bane. Uyu umukuru yarashatse, afite umugabo w'umupolisi i Kigali, abyaye nawe kane. Abawundi ni umusore afite imyaka 20, ariko abo ngabo umusore ufite imyaka 20, umugabo wanjye yabantanye ari bato cyane.
muri ubwo burwayi ntagira kirengera ndarwara cyane maze mu kunyunyuka no kugira gute ndi wa muntu wapfaga nkazuka abanyamasengesho bakansengera ibindi mo byaravugaga bikavuga ubwo abanyamasengesho bagasenga ibindi mo bikavuga bikamena amabanga yose nuko ubwo ngubwo ubwo ngewe aho nabaga ndi ntago nabaga amazi ariko byabaga bimvuyemo ubwo ngubwo abantu bakambwira ngo byavuze gutya na gutya wowe iyo bikurimo ntago nta uba wapfuye cyavugaga bati twebwe twaraguteze ntabwo tugushaka turashaka yuko upfa umugabo wawe akazana undi mugore ubwo rero njyewe ikintu nafashe umwanzuro wo gusenga maze kubona umubiri unshizeho maze kubona amaso yaravuyeyo utu tugufa twaraje nafashe umwanzuro wo kujya gusenga icyo gihe kuko nari ndi umucuruzi hari umugiti nacuruzaga inzoga ubwo noneho kubera ko hari umugitifu bitaga mushayija icyo gihe nari nsa neza meze neza aza kunyuraho narabaye ukundi kuntu mushayija arambwira ate se wabaye iki nanjye ndamubwira nti nararwaye arambwira ate se wagiye kwa muganga ndamubwira ni kwa muganga ambulance yaje kuntora bangejeje kwa muganga barampima indwara irabura mushayija arambwira ati rero ibi bintu bikizwa n'amasengesho ubwo nanjye numvishe iryo jambo nafatiyeho aho imana iri nkajya kuyishaka ubwo ngeze mu masengesho nibwo namenye ukuri k'uburwayi ndwaye ibindi mo byaravugaga ngo ni amahembe bakabibaza ngo byaturutseho ngo byaturutse ku mupfumu ngo bita Mukakigeri Serena Jarama ubwo noneho ngewe numvaga babimbwira bati ibintu byawe ahantu baguteze ku mupfumu bita Mukakigeri Serena Jarama cyokora koko nagarura ubwenge mperereje ahantu bita Ijarama mbajije uwo mupfumu koko numva arahari ngo ni umupfumu w'umugore ariwe wandogaga bikozwe n'abantu bari bagiye ku ntega ntago nabavuga izina ariko bari bahari narogwaga n'abana b'ababiri narogwaga n'abantu babiri kuko byabavugaga amazina kuko hari naho nagiye gusengera ikabare bari bacometse ibiradiyo bivugiramo nasengerwaga n'umupasiteri bita Eliya yari afite imbaraga z'imana n'aka gasura ni Eliya kuko abandi bose bari barahanennye urumva nari ngeze mu rwego rwo kunenwa iyo ndi kubisubira iyo ndi kubyibuka ikiniga kiraza ariko mu by'ukuri abandi bose bari baranennye ariko uwo mugabo bita Eliya niwe muntu utarigeze unena baransengera ibintu bivugira mu byuma bivuga uko bangenje bivuga uko bamugije umugabo atanantekereza bivuga uko bamuhugije abana atanabatekereza nuko ubwo ngoma muri ubwo buzima utaravaho gato cyane umugabo yaje kugenda ate wafashwe gutahita agendera gucika umugabo maze kuba nabi ntagifite isura nk'iyo nari mfite yagumye mu gisirikare ntago yongeye kugaruka mu rugo mba muri ubwo buzima nk'umugore watawe ku buryo nari ngeze mu rwego basigaye bama nigeze numva naza kumurega hano kuri maje barambwira ngo ngomba kuzana igipapuro cyemeza yuko nishoboye naragiye umugitifu bita Nyamutera ndabimutekerereza ampa icyo gipapuro
cyo kuza kuburana kuri maje ko nishoboye aracyinyandikira ariko nabwo ntibyakunda ibyo kurega ntago byigeze bibaho ubwo icyo gipapuro ndacyicaranye nakomeje gusenga kugira ngo ndebe ko numvaga bavuga ngo Imana irakize ariko narebe uburwayi ndwaye nkabona nta muntu wabushobora abadogiteri bari bapimye indwara bazibuze ninge muntu wari ugeze kuri tape y'ibisazi mbyuka mu gitondo kare kare saa kumi n'imwe nambara bote nk'umuntu ugiye guhinga kuko nakundaga guhinga nkakunda kugenda nambaye bote za gisirikare mbyuka kare kare saa kumi n'imwe kumbi ibisazi biranyeguye ubwo muri izo saa kumi n'imwe nahurudutse mu nzu ndi kuvuga ngo runaka antesheje abana banjye ubwo ndirukanka mu muhanda saa kumi n'imwe ndi kuvuga cyane ngo runaka ntesheje abana banjye ubwo abari mu muhanda wenda buvaga uwo muntu ndi kuvuga ubwo ndirukanka ngeze ku murenge mpura na mushayija ari muri siporo barangije baramubwira bati dore umugore w'umusirikare yasaze mushayija nawe aravuga ati nimumwirukankeho mumufate dore ko abagore b'abasirikare baba bari bonyine kugira ngo barebe ukuntu abo bana be babaho baranyirukanseho abagabo bazi kwiruka bavuye no mu gisirikare uburyo nirukaga nk'ingeragere ntabwo wabaga wanyirukaho ngo umfate aravuga ati ni mutamufata turamwirukaho n'imodoka n'imodoka ntabwo yagombaga kunyirukaho ngo imfate narirukankaga cyane uburyo nirukankagamo byarambwiraga ngo ningende ngo bigiye kundoha mu mazi noneho hakaba hari ahantu nagiye gusengera barambaza bati ibintu byo kwiyahura se ubiziho iki ndavuga ni iwacu ntabwo twiyahura iwacu nta mwuka wo kwiyahura ubayo kuko ibyari bimbayeho n'ubwa mbere nari mbibonye iwacu iyo umuntu yarwaraga baravugaga ngo ni amashitani noneho inaha ikibungo aho nageze baravuga ngo ni nyabingi ngo ni amahembe ibyo bya nyabingi n'amahembe ntabwo nari mbizi ariko mu by'ukuri niba n'ayo mahembe cyangwa n'izo nyabingi zica nabi uburyo nagaragurikaga niba naranambaraga ubusa ntabwo nabimenyaga kubera ko umuntu wabaga urimo imbaraga z'imana yabaga ngezeho ibindimo bikavuga ngo twafashwe ubwo ngubwo bagatangira bagasenga bigatangira bikavuga ubwo iyo byabaga bimaze gushya byaravuga ngo turahiye tugiye kumena amabanga twigendere kuko twasanze uyu mubyeyi nta cyaha afite none turaza tukamunywa amaraso urabona ukuntu iyo bije dore nuko binjira n'ubu barabyohereza hano urabona ko imana yari yarampungishije nari imaze i Kigali imyaka itatu muri iyo myaka itatu nari ndi mu bukode i Kigali imana indindira kuri uriya musozi wa Karama aho ngaho bita Muganza mushumba waho bamwita nshuti ni ahantu nageze bamfata neza nari mpafite n'icyumba cy'amasengesho ndasenga imana ingirira neza ku buryo nari ngeze kuri tape y'aho imodoka zazaga kumfata nkajya gusengera abarwayi Fayizari nagerayo imana ikikorera nk'imana uwari wapfuye yaguye muri koma akazuka imana iramuresha iby'ubutwari ndi wa muntu udakorera amafaranga kuko ibintu by'amafaranga imana yarambujije ahantu imana yamuye ahantu hakomeye cyane ku buryo muri ibi bintu by'imana nsengera umuntu agakira nta kintu ntaye ubwo aho naringiye inki Kigali imana imungishije kugira ngo ntapfa nageze i Kigali nkorera imana ngewe uburyo nakize nararwaye nakomeje gusenga hari igihe byamfatiye mu rusengero rw'ikazi kuri ADPR umushumba bitaga munyeshuri icyo gihe yari yaje ikazi icyo gihe baransengera baravuga bati abantu bameze gutya nibaze bapfukame ubwo nyipfukama kumbi bohereje amahembe yo kunsinda mu rusengero
ubwo noneho baba uwo munyeshuri abaransengeye n'umushumba nkunda cyane we ntabwo nzi ariko njyewe n'umushumba nkunda cyane nari mfite ibintu byaborogaga hano mu nda bikaboroga nk'inzoka kandi ntabwo zari inzoka n'ibintu bari banandoze nyine byaborogaga mu nda nk'ibikeri uwo munsi bansengera ikazo mu rusengero nibwo numvishe bya bintu byaborogaga mu nda bivuyemo ariko abandi bose byari byarabananiye byakiriye mu rusengero ikazo ubwo noneho ndarakomeje ndasenga aho bambwiraga imana hose nkasenga ariko mu by'ukuri ahantu norohewe natangiye korohera ni ahantu bita kwa Yeriya i Kabare uwo Yeriya ni umuntu wanyitayeho aransengera ku buryo yavuze ati genda uzane n'abana bawe kuko n'abana bawe bikugize gutya n'abana bawe bibarimo nta mafaranga nari mfite umugabo yari yarantaye imiryango yari yamvuyeho inshuti zaramvuyeho urabona ndi umudamu w'umusirikare nari nkomeye mfite amafaranga ubwo muri ubwo burwayi nahise mpinduka umukene no kuri konte sinongeye gusubiraho ni ukuvuga ngo uko nari mbayeho nta muntu wari ukuzi usibye imana yampishe ntihagire umuntu ucishamo ijisho bakabona mbyuka ngenda muri ubwo burwayi ntabwo nahingaga muri ubwo burwayi nta kintu nakoraga nabaga nje guhaha muri amishopu ibiryo bamaze kubikusanya maze guhaha amahembe agahita mfatira mu kigo cya gisirikare ubwo noneho hari umusirikare twari twarahuriye mu cyumba cy'amasengesho yabaga hano ikibungo ubwo birangije umusirikare mfatwa mpamagara ngo mumpamagarire runaka abasirikare bumvishije uko nari meze ndi gusambagurika amahembe ari kunyicira mu kigo ubwo birukanka bajya kuzana uwo musirikare uwo musirikare twari twagiye guhaha ibiryo by'umunsi mukuru na yari yari igiye kuba noneho umusirikare mu kumubona namubonye yari yambaye inifomo we yahise apfukama nka hariya amanza kwihana ibyaha amaze kwihana nibwo yagize gute nibwo yamfashe aransengera ubwo bari banteruye banjyanye ahantu mu kigo cya gisirikare ubwo baransengera ibintu biravuga ngo bari bazi yuko bari bunge kuri noheli ubwo muri ibyo byose nahuraga nabyo ntabwo nari mbizi ngo none ngo twari tuzi yuko ngo ajya mu bapfumu ngo none dusanze asenga imana koko nuko ubwo bamaze kusengera biyumvamo ndangije barongera abami ibiryo nari nahashe muri amishopu nuko ubwo ngubwo nuko ubwo ndataha ukuntu nari nsa nageraga mu kigo cya gisirikare nabona abadamu barimo ukuntu bari gusa neza nabona ngewe ukuntu nabaye nk'uruvu urujanga bararubeshyera nari meze nk'urujanga isura utayimenya usibye yenda kuba warambonyeho ugashishoza baturiya ni runaka nari narahindutse isura ariko ubu muri Yesu isura yaragarutse ubu ndimo ndumva rwose aho nashaka guhagarara hose nahahagarara kuko nari mfite igitsi cyari gihagaze hano ikindi kiri aha ku buryo amazi narayanywaga akamanuka bayareba narapfuye nabi kandi ari njye mugore mwiza wari uriho uriya ndi muto nari mwiza nabaga mu bigo bya gisirikare ndi umugore mwiza ariko ikibungo bakaba barahavugaga ngo bararoga ubwo nubwo nahaje bavuga ngo ikibungo ngo butarongo bugenda hejuru ngo ikibungo baravuga ngo meya ngo yakoreshaga inama ngo nuko ngo yakaze ibintu ngo akaba ari byo biza ngo akaba ari byo akoresha inama bakabivuga ariko nyiba mu kigo cya gisirikare mu Mukamira ubwo noneho umugabo anzanye inaha arahanzana mabona ni heza ariko nkimara kuhagera nta mahoro nahagiriye narahageze harananira biba ngombwa ko hananira nongera musanga mu kigo cya gisirikare mu Mukamira mpageze ndamubwira ni njyewe ntabwo
nashobokanye n'imiryango yanyu. Imiryango yanyu ntabwo iri kunkunda, ntabwo iri kunkunda. Ikibazo mfite ntabwo nabahantu batankunda. Subirayo. Ubwo noneho tumaze kubyarana ndavugana ariko se ubu nzajya mbyarira mu gahinga, umugabo wanjye aramutse agize ikibazo nazatahuka njya heke? Ndongera uruzanyica rurongera rurambunza rungarura kibuma. Ubwo noneho ndahaguma birangije aho narindi. Umugabo yari yaraguze ikibanza hano ikazo, ubwo hari umuntu uza, hari umugitifu, nza kumujyaho ndamubwira ni njyewe mbayeho mu buryo bari kunsohora mu nzu, none nabonye udufaranga ndashaka kugira ngo umpe icyemezo cyo gutema ibiti ndebe uburyo nibura nakubaka inzu uko yaba iri kose ariko atari ubukode. Uwo gitifu bamwitaga Gatungo yahise ampereza icyangombwa cyo gutema ibiti, ubwo ndazamuka nyine nubaka muri cya kibanza umugabo yaguze. Ariko mu by'ukuri aho hantu naguze icyo kibanza nubatse, Imana yanangiriye neza, umugabo Imana ihita imuha misiyo. Icyo gihe nari ntarakizwa, ajya hanze azana amafaranga, noneho twubakamo inzu nziza. Turangije kuyubaka dukuruza n'amazi, yemwe nguramo n'isambu, tuguramo n'ibindi bintu. Ubwo nyuma yaho umugabo yahisemo amafaranga afatika, ndagenda nanjye njya gucuruza. Curuza akabari ndagacuruza rwose, amafaranga akaza, abakiriya nkababona. Ariko birangije nza guhura n'ikibazo cyo kurogwa, ibyo byose biyoyoka mbireba. Mu bintu bamanje kundoga inyatsi nizo bandoze. Uko amafaranga yagiye ntumbaze, naranayabikaga nkibagirwa naho nayashyize. Hari ubwo naneguraga amatora nkarundamo amafaranga, amwe nareguraga nkasanga yafatanye imitaka yarabuze. Kubera iki? Barandoze njye sinabimenya. Nabimenya ari uko ngeze imbere y'Imana ndi gusenga, kuko iyo nza kubimenya ntabwo mba naremeye kunyunyuka kuriya. Mba naragiye gusenga hakiri kare, nagiye gusenga namanje kunyunyuka utamenye uwo ndiwe. Ubwo uko nangiye gusenga niko Imana yagendaga imishurira uko byagenze. Ndaguma ndasenga. Icyo gihe nagiye ikabare mpurirayo n'umunyamasengesho mubyara wa Yeriya w'umupasiteri bita Happy, amuhura mu bantu bose baransengera na Yeriya. Ibintu bivuga mu byuma uko bangenje kose biravuga, ku buryo ubu ngubu aho nyuze hose baravuga bati dore wa muntu ibintu byavugiraga mu byuma. Kuko njyewe narasebye bishoboka, niba narabyutse karekare mu gitondo saa 11 nirukanka na bote mvuga ngo runaka nejeje abana banjye, narasebye. Icyo gihe nari ndi mu cyumba cy'amasengesho, umukuru w'umudugudu araza aho nari ndi mu cyumba cy'amasengesho, barambwira ngo banjyanye ahandi mu cyumba cy'amasengesho. Kumbi basengeye ibisazi byashushe n'ibyoroshye, noneho barambesha kandi ndi makenji. Kumbi bo bazanye ambiransi banjyanye kwa muganga, noneho hazamo umuganga nari twari tuziranye bitaga Kayiranga. Noneho bangejeje hanze mbwira Kayiranga ni Kayira, nidore barandoze, nidore uko kibungo yangize, nidore uko abarozi bangize. Kayiranga aravuga ati ko bakononnye, ni nuko nguko Kayira, nidore nuko nguko bangize, nidore amahembe ukuntu angira, nidore none bansarishije. Nuko kumbi abo bandoze nibo bagiye ikibungo kuzana ambiransi. Umugambi bari bafite wari uwo kungeza ikibungo bakantera urushinge rwa fenariga, kubera ko nari nasaze nkahita mpfa. Ariko kuko nari naratangiye gusenga Imana ntabwo yabyemeye. Kayiranga naramubwiye ni nabimenye munjyanye kwa muganga, ariko ntabwo ndemera ko muri buntera urushinge. Mwebwe mugende mumpime, nimumara kumpima njyewe nzi yuko Imana izankiza.
ubwo bahita bankubita muri ambulance ngendanamo n'umubyeyi bita mama mugeni n'abandi bahanuzi babiri harimo Domina we yagiye mu mutarano wo bita ngeneye nagendanye n'abahanuzi batatu ubwo baranjyana tugeze ikibungo dogitera rampima amaze kumpima yaba ari sida irabura yaba ari toroma irabura babura indwara n'imwe kugipapuro mfite kugipapuro dogiteri yari yaduhaye ni ukuvuga ngo nta ndwara yabonetse njyewe ibinini bampaye bari bampaye utunini twa vitamine nabonaga atari two turi bunyize ibisasa naravuze ni nta kinini ndi bumwe ni kuko niri Imana ikiza ndashaka ko Imana inkiza itankiza ubundi nkapfa ubwo ngubwo njyewe narasenze ndagenda ndasenga abanyamasengesho baransengera kuko banenaga nasenze isengesho rivuga ngo Mana ubu ngubu urabyemeye wemeye ko banena ntibankoreho n'Imana wambabariye nibura bakajya bankoraho nanjye nkareba ko nakira hari isengesho usenga rigahuruza Imana isengesho nasenze Imana yarihaye agaciro aho nageraga hose Imana yazanaga umuntu uri bunkuremo amahembe nagendanye ubwo bankoraho amahembe bakayatwika akavuga ngo birahiriye ngo bisubiye iyo byaturutse bakabibaza aho byaturutse n'icyo byaje gukora bikavuga yuko byari byaje kunyica kugira ngo umugabo wanjye ashake undi mugore mu by'ukuri nararwaye ndwara amahembe n'ibitega kuva nari mvutse nibwo bwa mbere nari ndwaye ikintu nirwariraga nirwariraga inzoka ariko mu by'ukuri dogitera mpima n'inzoka n'ukuri ntazo babonye igipapuro cyo kwa dogiteri kirahari ntazo babonye ndanagifite mu rugo kirahari waje gukira njyewe uburyo naje gukira nakomeje gusenga uko nangiye gusenga ukuntu naje gukira Imana yaje kunyuzuza imbaraga z'umwuka wera uko natangiye kuzura umwuka wera naratigitaga natigita ku buryo ibyari bindimo byose byarashyaga ubwo natangiye gutigita navuga noneho bakavuga bati icyo gihe nuzuriye umwuka wera ikazo mu rusengero nimwo bavuze ngo nuzuye umwuka wera ntabwo nari nzi iby'umwuka wera ngo ni ibiki natangiye kugenda nuzura umwuka wera gutyo ngera ubwo ntangira gutobora numva ijwi riri kumvugisha ntangira kugenda manura ijwi rikamvugisha rigahanurira abantu bari aho ngaho ijwi rikavuga ngo ndi Imana yanyu nababonye nabishimiye ndi Imana ibatabaye ndi Imana ibagiriye neza ubwo abari bahari bavugana n'Imana bakavuga bati iyi ni Imana ubwo ntangira kugenda mpanura gutyo 2019 nibwo natangiye kuba umuhanuzi ugenda bakampamagara imodoka zikaza kuntwara njya kujya muri Kigali hari umupolisi nagiye gusengera i Kigali ubwo ndagenda ngeze i Remera mbona nje gufatwa n'imodoka irimo n'umupolisi uvuye hanze banabaza kumfatana nawe ndagenda nkabwira Imana nari mfite ikibembe hano nari mfite ikibembe cyabaye umukara nkabwira Imana ngo mwavuga ngo ariko Mana ukomeze n'ibi bitsi mfite n'iyi mitsi ya ndeze nari nararanze imitsi nkavuga n'ubu nindi uzumva ibyo mvuga ubwo mbese nyine nkumva ngiye mfite isoni zo kujya kuvugira Imana nuko nari meze kuko nta mubiri nari mfite ubwo ariko nagerayo Imana ikankoresha ibikomeye nkasengera abantu bagatabarwa inshuro ya kabiri nanone njya gusengera umucamanza i Kigali Imana inkoresha iby'ubutwari noneho bazana rava za zindi z'ibikoko abarizo bantwaramo ariko njye nakicara mu modoka zabo mwumva sinishimwe bitewe n'uko nari meze nari ndi urukoza soni nta mubiri ndiho Imana yatangiye kunkoresha nta mubiri uranzaho
ntangira kugenda nkorera imana gucyo ntangira kugenda nkorera imana bigera ubwo none indi cyumba cy'amasengesho ubwo imikindo mba cy'amasengesho ubwo ngubwo ntangira gusenga ntago nasengeye mu mikeka mibi mama mugeni yaje kundemera igicaniro ampa n'umukeka niwe natangiye gusengeraho imodoka zitangira guparika baje gusenga ariko nyine numva nyine ibisazi byarakize sinari nkirukanka ariko nyine bakajya bavuga bati bakajya bampinga bati ni ya mahembe bati ni za nyabingi ubwo baguma kumpinga birangije nibwo natangiye kujya ku ma YouTube njya kwiyoboka mana TV injya kuri gusengarwa aho hose niho natangaga ubuhamya bw'ibyo naciyemo n'uburyo narwaye n'uburyo naho ngeze icyo gihe umugabo yaragutaye burundu umugabo yarantaye kugeza na n'iyi saha ntabwo yantaye ariko bahari yabuze nuko yagaruka kubera ko ubu ngubu imyaka yo gutaha mu gisirikare yarageze arataha ubu tuvugana imana yampaye inzu nziza uyu mukobwa yarayibonye ejo bundi nari nayitashye nayikoreye ikirori nari mfite n'abana bazabatizwa icyo gihe kuri 24 ni kuwa gatandatu washize nibwo nakoze ikirori cyo gutaha inzu imana yampaye nikuye mu gusenga nari mbikuye mu gusenga kuko imana yankuye mu bukode inkura mu bukode i Kigali tavuga ni buryo uwakoreye imana nibashaka bayikorere neza imana ihemba neza ntago yambura navuye i Kigali imana yohereje umuntu uturutse ikanyarira araza arambwira ati imana irakwimuye kandi iguhaye inzu igukuye mu bukode dore imana iguhaye inzu kandi irakwaguye yaguye umurimo nkibaza nta hantu bizava ariko mu by'ukuri imana inzu yampaye ni inzu isobanuye kandi isobanutse wabwira umuntu ngo imana yampaye inzu imana yampaye inzu ntabwo nkodesha rwose n'umugabo ni imana nawe yaramushitse araza ayinjiramo ageze muri salo ahasanga sitopu ntiyakomeza kuko harimo igicaniro cy'imana n'ubundi ndasenga ariko ntabwo yigeze ahagera icyo yabajije abana yarababajije ngo intebe ziri he abana baramubwira bati intebe ziri i Kigali ntabwo mama yazizanye nuko ubwo aca haragenda ariko nibura yarahageze ubundi ntabwo yansuhuzaga ariko baherutse kuza ngiye kubona mbona aransuhuje nanjye ndamusuhuza ariko mu by'ukuri ubu ngubu imana senga iri kugenda igaragara imana senga iri kugenda iboneka kuko n'imiryango yari yaramvuyeho imwe yatangiye kungarukira inshuti zanjye nari mfite izo zose zaragarutse bamwe ndimo ndi kubasengera muri Kristo bakemera imana n'ibivugiye muri njye imana ikamubwira ngo reka ibi ngibi gira gutya bakaba bakumva ko ari imana iri muri njye iri kuvuga ubu mbese ni ukuvuga ngo ndi umukozi w'imana usengeye atari ukuvuga ngo narihamagaye ni imana yampamagaye kuko ijya no kumpamagara yarambwiye ngo kandagize ibirenge byawe muri ADPR ubona ukuboko kw'imana kandagize ibirenge muri ADPR ubona ukuboko kwanjye ariko mu by'ukuri uko yabimbwiye niko ngenda mbibona njyewe ubundi nari ndi umukatolike ariko uburyo naje muri ADPR nimwo nabonye imana nabonye imana muri ADPR ndayibona mu Bugesera naragiye nkorera umurimo w'imana mu Bugesera hano bita Nyabagendwa imana ndayibona imana nanone irongereza n'umuhanuzi aravuga ngo imana iranyimuye ngiye i Kigali icyo gihe hari muri corona nabonye imana mbona imana icyo gihe bari bufungure hari ku wa kabiri ingi i Kigali hari ku wa mbere imodoka ntabwo zari zemerewe gutambuka
umuhanuzi yaraje arabimbwira ati rwose Imana irakwimuye ugiye I Kigali nanjye ndavuga ni niba ari Imana ibivuze izana imodoka njyewe nagiye kujya I Kigali Imana izanye imodoka izi izana imodoka ebyiri intwarira abana n'intwarira ibintu injya mu mujyi wa Kigali aribwo nagiye aho ngaho ikarama aho bita Muganza muri Noruveje ubwo mpakorera umurimo ibikompura ntabwo bibura ku bakozi b'Imana tugenda duhura n'ibikompura byinshi ariko Imana ikaturwanirira ibikompura tukabivamo ibigeragezo tugenda duhura nabyo mu murimo w'Imana Imana ibasha kubidukuramo ni ukuvuga ngo narahabaye imyaka itatu aho ngaho I Muganza nahabonye Imana yarahandindiye umugabo ntabwo yagusangaga oya yinjiriye umugore w'abana barindwi mu Mutara ubwo uwo mugore w'abana barindwi navuze ni ubwo nyine nibyo yahisemo ibyo yabonye yishimiye cyane nabatuje ndatuza ubwo igihe cyo kuza ikibungo kigeze mu by'ukuri Imana yarambwiye njyewe ubwanjye irambwira ngo mu kwezi kwa gatatu uzaba utakiri kuri uyu musozi nabaga ku musozi wa Ruhondo umudugudu nasengeragaho ni Karama I Muganza hari abashumba baho baranzi abadiakoni kuko bari banzi ntabwo watunga icyumba cy'amasengesho ngo utabura kumenyekana ubwo ngubwo ndasenga ndavuga ni niba koko Imana igiye kunyimura nubwo n'ukuri bikore mu by'ukuri nari nzi ko Imana irampa inzu mu mujyi wa Kigali numvaga ko yamungishije byararangiye naho kundi aho nasebeye niho Imana yaje kumpera inzu hahandi nasebeye hahandi nasariye hahandi nahuriye n'amahembe niho Imana yongeye irangarura ihampera inzu nziza nongiye ndi kuyibona mpitampereza Imana icyubahiro iyo nyigezeho niyo ntungutse nyibonye niyo mbese nyibonye mpita mpfukama nkahereza Imana icyubahiro nkavuga ngo Imana ikuraho igisuzuguriro ubwo hari mu kwezi kwa mbere Imana irambwira ngo ugiye kujya I Kibungo nanjye ndavuga ni niba ari wowe ubivuze nitiki Imana itikira yimpa mu kwezi kwa mbere inzi I Kibungo hari umudamu umwe w'umusirikare utarigeze umvaho umudamu bitewe n'uko Imana buriya iyo iguhamagaye hari imiti isuka mu biganza icyo ukozeho cyose Imana igiha agaciro kikemera uwo mudamu nari namusengereye umwana ya bamuroze ubwo hari ahantu yari amujyanye kwa siteriya hari umukecuru uvura kinyarwanda niyo yari amujyanye ariko Imana imubuza amahoro ntiyarenga iwanjye uwo mudamu umwana waramuzana umwana ndamusengera amarozi yari amurimo avamo umwana ahita akira yari ageze kuri tape yo kutarya ubwo ngubwo umwana atangira kurya uwo mudamu arahari bamwita Suzana n'umugabo we n'umusirikare bamwita Thomas ubwo ngubwo turaturanye aho ngaho ikazu ubwo ndamusengera umwana arakira amaze gukira umudamu nguko uburyo yatangiye kunkunda ubwo I Kigali aho ngaho I Muganza aho nasengeraga abadiyakoni baho nagezeho barankunda nkajya mbazana inaha gusenga tuhageze tukajya turara kuri uwo mudamu ariko uwo mugabo Thomas akaba yararwaye ndamusengera Imana igira icyo ikora narahageraga rero bakamfata neza ubwo nabo tuzananye bakadufata neza abariho tujya ducumbika nyine kuko inzu yanjye ntabwo nari nkiyibamo urumva ko nari narahunze ariko ugeze muri iyo nzu umugabo akaza wabonye neza ngeze muri iyo nzu icyo gihe umugabo azana Imana yari yamuzanye nagiye gusenga Imana irambwira ngo ibyari byarajyanywe bunyago Imana irabigaruje kuko uwo mugabo nta mutima yari akigira wo kuza mu rugo Imana yaramushitse saa sita z'ijoro umugabo araza
ariko ni Imana yabimbwiye. Aje saa sita nijoro yaje avuga Buragi, akaza agakomanga agakomanga Buragi. Ibyo yatinyaga ntago mbizi. Noneho nanjye ndavuga natavuze cyane ntago mukingurira. Ageze aho arazemuruka mu gikari, ahanagara umuhungu we bita Rafiki, akamuhamagara ngo Rafi mucece, niba hafi aho hari umuntu yangaga ko amwumva ntago mbizi. Ubwo noneho ageze aho yumvishe tudakinguye ahamagara cyane, ahamagaye cyane arinjira turamukingurira, ndabyuka ndamukingurira arinjira. Ariko mu by'ukuri yinjiye Buragi atavuga, arinjira ubwo ngubwo nta kibazo turabyama. Ariko mu by'ukuri nta mutekano wari uhari. Iyo umuntu ya iyo hari ukuntu bakuroga bakagusiga amabyi y'icyangiro, icyo cyangiro bari baransize ntabwo cyanyemereraga kuryamana nawe. Ni ukuvuga ngo nubwo twaryamanaga, hagati yanjye nawe hazagamo umupaka, ntitwegerana, nta muntu watekerezaga undi, ntabwo byakundaga. Hari ukuntu abarozi bari barabitekanitse ntibikunde, hari ukuntu bajyaga babivuga mu byuma bakavuga bati twaramumuhugije, nta nubwo yanamutekereza. Mu by'ukuri koko bari baramumugije, nawe yarampuzwe. Ariko nyine bitewe n'uko yankundaga, akantu ko kunkunda kakazamo, ariko nyine umutima ubona barawumunziniye. Mu by'ukuri bari baramumugije, ntabwo yantekerezaga. Ikintu cyo nabonye, yaraje ahamara iminsi, arangije ikintu yakoze Imana yaramukoresheje muri iyo nzara nari mfite, aragenda ajya muri amishopu. Namubwira nese kubona abana matora yashaje batagira icyo kuryamaho, nibura Imana yagukoresheje ukajya kugurira abana matora. Mu by'ukuri yaragiye ajya muri amishopu, aragenda agura ka matora ka burebure akazanira abana. Cyakora aragenda agura n'agafuka k'umuceri, azana n'akabido kane k'amavuta, azana n'ibiro bitanu by'isukari. Mbese mu by'ukuri mbona arampahiye. Ibyo nibyo naherutse, ibyo biryo nibyo naherutse. Ikintu cyambabaje, yigeze kuza mu kibari asanga turashonje nta kintu dufite, ubwo araza ahubwo ibiryo bihahira undi mugore, undi mugore. Nabyo ndabimenya, maze kubimenya mura n'uwo mudamu, kuko nari naratangiye gusenga n'agakiza kari kugenda kanzamo. Ndamubaza ntariko ibiryo umugabo wanjye yahashe akazana iwawe, buriya utekereza ko nasezeranye ndi umugore w'isezerano, nari nemerewe kuza kubisohoramo? Umugore yaranshubije ngo ariko ngo nta kibazo kibirimo. Ikintu cyambabaje, ntabwo nigeze mubwira nabi, ahubwo we yahise ahamagara umugabo wanjye aramubwira ngo namututse. Aho ngaho niho namenye yuko bashobora kuba bafitanye komunikasiyo. Ndavuga ni umuntu nabajije neza agahindukira akajya kubwira umugabo wanjye ngo namututse, ni buriya hari ikindi kintu kibyihishe inyuma. Ubwo umugabo nta kintu yigeze aduhahira, nta n'icyo yari atwitayeho, yamaze iminsi abuze ibyo kurya, we yaramanutse ajya iwabo, ikibara kirangiriza iwabo, ni nayo yatahiye. Urumva ko ntabwo yari akinyitayeho. Niyo yari ageze mu rwego rwo kuza mu rugo, ikibara akajya kukirangiriza iwabo ngo yirwaga aryamye ku ntebe, niba yari yahuzaga inzoga, niba yaragiraga gute, numvaga bambwira ngo yirirwa aryamye tiyo ngo ku ntebe isazi ziri kumugwa mu kanwa. Ikibari cyarangiriye iyo ngiyo iwabo, ntabwo yigeze ataha mu rugo. Ubwo noneho nibwo njyewe nafashe umwanzuro wo kujya kumureka. Icyo gihe ubwa mbere namureze
hano mu kigo cya gisirikare igabiro. Ngezeyo abasirikare bari banzi mu kigo cya gisirikare mu Mukamira bankubise amaso barumirwa. Ubwo icyo gihe mbatekerereza ibyanjye nibwo byaratangaje. Buriya hari abasirikare bumva ikibazo, ikibazo baracyumvise, noneho barangije baravuga bati tutitaye uko uyu mugore wawe ameze, twebwe tuguhaye ikibari, tahana n'umugore wawe, ubundi ibindi tuzabikurikirana. Mu by'ukuri umugabo baramumpaye yemereraga imbere ya gisirikare avuga ko agiye kumpahira, agiye kumpa n'amafaranga, twageraga mu rugo yarabyemeraga ntabyo yampaye. Ubwo njye nkatuza. Ubwo igihe kigeze noneho mbona abana inzara ibishe, ndavuga nti rero reka njye mu Ruhengeri. Imana sinzi uburyo yampaga itike, rangije njya mu Ruhengeri ahantu bita mu Kidaho, niho namusanze. Ariko aho ngaho ho bakavuga ko afiteyo umugore. Ubwo bamuhurutuza iyo yari ari muri iyo misozi, baramuzana aho ngaho mu Kidaho. Umufande waho aravuga ati none uyu mugore wawe ko natwe abenshi basirikare bamuyobewe ko bari bamuzi ari umugore mwiza, none akaba yarabaye kuriya, uriya uhahira umugore wawe? Agaceceka. Ubwo noneho baratuburanisha, bamaze kutuburanisha cyokora abambi ntabwo yigeze ambeshyira, nanjye sinigeze mubeshyira, navugishije ukuri kw'ibiri hagati yacu, mbabwiza ukuri. Yababwira ni mu by'ukuri uyu mugabo yarankundaga, ariko uburyo yahindutse n'uburyo atakiza mu rugo ntago mbizi. Baratangira baramubaza ngo heruka mu rugo ryari, arabivuga. Uyu mugore uheruka kumuha amafaranga ryari, arabivuga. Mu by'ukuri aho hantu nahakuye Imana, naravuze ni Imana y'abarokore igenda hose, yanansanze mu Kidaho mu Ruhengeri. Icyo gihe baramutegetse bati tahana n'umugore wawe ugende umushakire amafaranga. Ubwo yaraje tuza hano Kesese hano Kahuye, ubwo amfatiraho 300,000. 300,000 arabimpa, ariko kuko njyewe nari nararwaye ndi umusazi nta bwenge mfite, nayo ashaka kongera ngo ayanyambure, ariko noneho umutima ukamuhakanira, namuhaye ayajyana, ubwo ayandi ndayasigarana. Nuko nayo yambereye inyatsi nkimara kuyageza mu biganza. Mu by'ukuri nta kintu kigaragara muri ibyo 300,000 naguzemo, nta n'umutima nigeze ungira wo kuvuga ngo nagura nibura n'udukweto tw'umwana, kandi bari bambaye ibirenge. Bitewe n'uko bari barandoze inyatsi, icyo mfashe cyose kikayoyoka. Iyo byari 300,000 cyahise bihinduka inyatsi, sinakubwira ngo yashize gute. Nta n'igitenge naguzemo kuko n'ibindi byari byaranciyeho, ariko kubera ko mu byo nakoraga narambaraga ndi umugore w'umusirikare mfite imyenda myinshi cyane. Iyo myenda myinshi cyane niyo yandinze kwambara ubusa, nabyambaraga bicuye, ariko ubona byari ibitenge byiza by'agaciro. Ni nk'ubwo buryo nabayeho. Umugabo sha aho bigeze n'ubu ari nka kwa kundi abagore bagira yagaruka, ageze aho umwanzi yagira ngo ntacyo yabona, kuko Imana nsenga iragaragara mu byo nkora. Icya mbere yanzara ntayo nkigira, ni ukuvuga ngo utwo dusambu naje nsanga. Ubwo maze kuva i Kigali muri uko kwezi kwa mbere nakubwiye Imana yambwiraga ngo ninze Kibungo, naraje. Maze kuza i Kibungo inje sanga isambu y'abana yarayihinze, ariko ajya kuyihinga hari mukeba wanjye umwe wo kwa se wabo yarampamagaye, yarambwira ati umugabo wawe yazanye
umukeba baje kuguhingira isambu. Ndangije ndababwira nti muyireke bayihinge nibyera nzaza nsaruri. Nange ubwo ndicecekera nigumira i Kigali, ariko ubwo navuye inaha maze kuva inaha niyiziye gusenga inaha ngaha bangiriye icyizere n'i Kigali aho narindi nazaga gusenga, nkaza mu ivugabutumwa, nazaga kubwiriza hano ibirenga n'ahandi. Nuko wagarutse ute nyine inaha? Uko nagarutse inaha naraje muri uko kwezi kwa mbere, ubwo ngubwo ndaza. Maze kuza ubwo ntamara ukwezi gushize, niko ibyo bigori umugabo wanjye n'ishoreke bari barahinze ubwo ngubwo byari biri kwera. Igihe kigeze cyo kubisarura, ubwo nari ndi nahangaha ibigori bimaze kuma, cyewe nashatse abantu yemwe n'abakozi b'Imana bamwe bagiye kunsaruza, ati twebwe turaza kugufasha nta mafaranga turi bukwake. Ubwo naragiye muri iyo sambu yanjye y'abana umuryango wari warantekesheje, ubwo ibigori byari birimo bari barahinze byose byari birimo ndabisarura. Ninde kubakiye iyo nzu wambwiye? Inzu ninde yubakiye? Iyo nzu mfite, iyo nzu narayiguze. Wayakuye? Iyo nzu Imana ifite ukuntu yabigenje irayampa ngura iyo nzu. Wafashwemo n'abana bawe? N'abana bagufashije? Oya, urebye inzu yavuye ku Mana, nta muntu wamfashije, ni Imana yayimaye. Nabonye amafaranga miliyoni 5,700,000. Nuko ubwo ngubwo ngura inzu ya 1,600,000. Ubwo yasigaye nahayeho uwo mugabo. Yasigaye nahayeho uwo mugabo. Tutabana. Uramuhereza? Ndamuhereza. Nuko ubwo inzu ibaho ngaho, ndangije Imana igenda iyikora. Ubu tuvugana ubayeho ute nyuma y'ibibazo byose kugeza uyu munsi? Nyuma y'ibibazo byose ukuntu mbayeho, ntabwo navuga ngo mbayeho mu buryo bubi. Isambu nayigarutsemo, uko naje masarura ibyo bigori nibyo byatunze abana tuje. Ibyo bigori havuyemo imifuka itatu. Mu mufuka itatu nagurishijemo umufuka umwe, urongera uhingisha ya sambu. Ubwo ngenda nezamo ibishyimbo, nkagenda nezamo ibigori, ubu ndi gusaruramo imyumbati, ubu ndi kwinika. Ndi kwinika imyumbati. So ku buhamya bwawe uduhaye rero, ubu tuvugana irivugabutumwa uba ukora hano hanze mugenda mubona mwebwe ubwanyu, ni iki urimo mubona mugendeye ku bihe turimo? Irivugabutumwa uko turi kugenda dusenga ku bantu bafite umwuka wera bagenda bavugana n'Imana, ibi bintu byose biri kuba ni ibintu Imana yari yaraduhishuriye mbere. Imana yajyaga idutuma kubashumba, ariko mu by'ukuri si tubona aho tubivugira. Hari ababonaga aho babivugira, ariko mu by'ukuri bakabareba yingwi. Ndetse havamo no kujya bashaka gucecekesha umwuka wera. Kandi mu by'ukuri Imana yavuze kuyicecekesha ntabwo byakunda, kereka uwo iri kuvugiramo, kereka umwishuka mumara mu mwuka. Imana iri kuvuga ntabwo wayicecekesha. Ibi bintu byose biri kuba, ibi byo gufunga isengero, ibi biri kuba mu bashumba n'ibiki byose, ni ibintu Imana yatumaga ku bakozi bayo ngo mugende mumbwirira aba n'aba ibi ngibi. Ibi ngibi ntabwo bitunguye abantu, ibi ngibi rwose Imana yabitunyuzagamo. Imana yigeze kumbwira ngo igiye gukinga isengero, ariko mu by'ukuri kuko ntaho nabonaga mbivugira, ntabwo ubundi Imana niyo iduha agaciro. Abantu iyo bataguhaye aho kubivugira ntabwo wabona aho bivugira. Deja ko nageze i Kibungo nkasanga bacecekesha umwuka wera,
umwuka wera ntago wari ugikora nkuko wakoraga mbere. Imana yakoreraga mu muhanuzi runaka ikamubwira ngo mbonye ibi, noneho bya bindi Imana ivuze ngo babwire kuriya ntabwo twabonaga, bamwe ntabwo tubona aho tubivugira. Niyo mpamvu bimwe yabinyuzaga kuri ba bandi b'abahanuzi b'ibiharamagara, hari abahanuzi b'ibiharamagara cyane cyane nk'abafite za cano, niho bagendaga bavugira ubu buhanuzi bwo kuvuga ngo Imana ngo insengero zigiye gufungwa. Mu by'ukuri njyewe ndi mu Bugesera, Imana yigeze imbwira ngo ntabwo ariyo yafunze, ntabwo ariyo yakinguye insengero. Nari nkiri mu Bugesera aho bita Nyabagendwa, niho nakoreraga umurimo w'Imana. Mu by'ukuri bari batangiye kundeba nabi bitewe n'ubwo buhanuzi bwamanutse, noneho batangiye kundeba nabi. Ku kindi cyumweru nibwo bafunze isengero, noneho nibwo bamenye ko nari natumwe n'Imana, ahubwo batangira kunkunda, batangira mbese kuvuga bataha uriya muntu mu mutima yarahanuye ngo Imana ntabwo ariyo yafunze isengero, yakinguye isengero. None dore noneho yabamo nimese ubwo ngubwo abari bamwikomye, abari bamwikoreye murongera mu mwikorere kandi mubona byasohoye. Mu by'ukuri icyo gihe ngira ngo ahari nta n'uruvugiro nari bwongere kubona, ariko Imana yo kabyara yaravuze ati ntabwo ari njye wafunguye insengero. Nko ku cyumweru bose hose hose mu gihugu insengero zirafungwa. Nuko ubwo ni ngo biza gute ubwiza ukuri biza gute reka nkubwire rero, ibi bintu by'Imana ni ibyo kwitonderwa. Ibintu by'Imana ntabwo ari ugupfa guhubuka, kuko ushobora guhubuka ukavuga ibyo utagombaga kuvuga. Ntabwo ibintu byose Imana ikubwiye ngo uvuge ntabwo ari kubivuga. Ushobora kuvuga ibiri bugushyire gereza, ushobora kuvuga ibirahungabanya abantu, ushobora kuvuga ibiri bukomeretsa abantu. Imana iyo ikubwiye ngo uvuge iki byanga bikunze urakivuga, naho wakinangira yifite uko igushorera kikanga bya bindi wabivuze. Hari abituma mu masoko, hari abituma muri za gare, Imana ivuga kwinshi kandi gutandukanye. Njyewe nakubwiye ko njya kuba umuhanuzi namanje kubatizwa mu mwuka wera. Iyo wabatijwe mu mwuka wera, iyo uri umuhanuzi hari ijwi rikuzaho rikakuvugisha. Deja nubwo waba uri mu nzira, iryo jwi riraguhamagara rikaguhamagara ngo mwana wanjye, ukareba ahantu ijwi yenda niba ari umuntu uguhamagaye ukamubura. Ariko noneho ijwi iyo riguhamagaye nk'uko tumenyeranye kuvugana n'Imana turabizi iyo ari ijwi ry'Imana turabimenya, ariko niyo ari irya Satani uhita utakesha uti mu izina rya Kristo shitani wowe nakumenya, ugatwika Satani. Hari ijwi ry'Imana, hari n'ijwi rya Satani. Amajwi y'Imana na ijwi ry'Imana ni rimwe, ariko ijwi ry'Imana shitani ushobora kuba uri mu mbaraga nkeya, shitani akakwinjirira. Niyo mpamvu ntago imyuka yose ntabwo ariko yavuye ku Mana, hari n'imyuka ya Satani. Umwuka w'Imana rero uzutuje, umwuka w'Imana uzutuje, ijwi ry'Imana riza rituje. Nk'ubu ushobora kuba wicaye aho ngaho ukumva ijwi rirakubwiye ngo mwana wanjye, ibi bintu uri gukora ntabwo ari byo, wiha Imana ubwayo ikakwisangira ikakubwira ngo ibi bintu uri gukora ntabwo bintesheje icyubahiro. Si uri wenyine, si uba wumvisha ijwi rikubwira ibyo ari byo. Iyo uri mu byaha Imana irabimenya, iyo uri gukora ibidakiranutse Imana irabimenya. Niyo mpamvu mu bantu bafite ijwi rivugana n'Imana ikwiyereka cyane cyane mu gicuku cya nijoro, ujya kumva rya jwi riraguhamagaye.
jewe njya gutangira guhanura ijwi ryarampamagaraga noneho nashidikanye nkavuga nti niba ari irya satani iri jwi riceceke ariko niba ari iry'imana iri jwi ryongerera impamagara nkasenga najya kumva numva rya jwi rituje rirongeye riramamagaye rikambwira ngo ngiye kugutuma kandi icyo gihe iryo jwi ryambwiraga ngo imana igiye kuntuma mu by'ukuri nta minsi ibiri yarengaga nagiye i Kigali navagayo ndetse nanagera no mu rugo n'abandi bakongera bakampamagara nkongera nkasubirayo ubu turi muri ibi bihe bigoye muri kubyitwaramo umuti nk'abahanuzi abakozi b'imana bavuga butumwa gutyo ubu ngubu turi mu bihe bigoye muravugana n'imana ikababwira uti mujye aha cyangwa muri gukorera ahantu hafi kubera ko urusengero rwa mbere ruba mu mutima ubu buri muntu wese ari gusenga asengera ibi byose biri kuba abantu benshi bafite amakuru y'uko imana ari yije kwikingurira isengero ariko ntabwo ari zose niyo mpamvu ibi bintu biri kuba ntabwo bidutunguye ni ibintu twari tuzi ubu nta marangamutima muri gushyiramo buriya ngo ntabwo ari zose ije gukingura batazikinguye zidakinguwe ubwo yaba ari imana y'inyabinyoma ariko iyo ari imana nyamana ivuze ibishyira mu bikorwa igahita ibikora ariko ngo ntibibi guterwa n'iki iyo musubije mu buryo bw'umwuka niki kiri gutuma duhura n'ibibazo nk'ibi imana ntago turi kuyikorera uko bikwiye cyane cyane nk'abantu b'inzererezi zo mu mwuka bavuga ibintu bitandukanye ugasanga umuntu ari kuvuga imana mu by'ukuri nta na aderesi afite asengeramo ni ukuvuga ngo niba udafite itorero usengeramo ukaba udafite aho ubarizwa imana iri kuvugana nawe igusanze hehe icya mbere mu mutima ahantu hambere ni mu rusengero niho usengera n'imana niyo yagukoresha n'abakristo bakabona ko imana yagukoresheje none muri iyi minsi hari inzererezi zo mu mwuka cyane zivuga imana akaba avuga ngo ni umuvugabutumwa nta aderesi afite ikintu turi kubona abakozi b'imana nibo bari guhangana mu buryo bwo mu mwuka ikindi imana iri kwanga abantu bari guhararikana ugasanga umuntu ni umukozi w'imana arimo araharabika mugenzi we ntabwo ibyo bintu ari byo imana yadutumye imana yaravuze ngo nitugire urukundo niba muri iyi minsi muri wowe nta rukundo rurimo rwo kugirira ibanga mugenzi wawe nta rukundo ufite ijambo ry'imana rijya ritubwira ngo nidukundane nk'uko yesu yagize gute yadukunze ariko muri iyi minsi urukundo nta ruhare urukundo ruhari ni rwa rundi rwo gukundana uyu munsi ejo mukaba mutakiri kumwe ahubwo mutangira no gusebanya ngewe rero hari ibintu niboneye n'amaso yanjye nasomye kuri telefone mbona umushumba arimo araharabika abandi bashumba ni ibintu byatubabaje buriya umushumba aba aragira umukumbi mwinshi kandi uriya mushumba naho yakora icyaha bamenya aho bakorera ibyaha ariko ntabwo bamenya aho bihanira ntabwo bakagombye guhararika umushumba ukuyobora hari ibintu byinshi bari kugenda bahararika abashumba bacu ariko mu by'ukuri ibyinshi ni ibinyoma hari n'ibyo bavuga ukumva yenda nibyo ariko hari abantu hari timu yahagurutse yo gusebya ikintu bita itorero itorero ni umukumbi munini cyane ariko kiriya kintu
umuntu agahagarara akaza nk'aha hantu akaza gusebya itorero asebya n'abashumba ntago ari byo hari ukuntu uhubuka ariko utazi ingaruka zizakugaruka inyuma izo ari zo niyo mpamvu Kristo yaje mu isi gukiza abazima n'abapfuye ntabwo yaje gukiza ibizima ahubwo yaje gukiza bya bindi bigize gute byapfuye niba twaramenye ngo azura ibyapfuye bikongera bikazuka shobora kuba uyu munsi na misimbi ndi mubi ariko wawe undi nkurikiye akampindura uyu munsi na misimbi nkitwa mwiza nkitwa umukozi w'imana mwiza cyane ngira ngo tugere ku musozo mama tugere ku musozo ndabizi neza ubu hari abamama bumvishije ubuhamya baravuga bati wagira ngo ni njyewe uri gukubitwa nk'izo uyu muntu yakubiswe wababwira iki ikintu nabwira abantu bankurikiye nuko basenga imana ubu meze nk'umuntu ufite umugabo kandi umugabo wanjye nababwiye aho yagiye nambara igihe uyu imana iranyambika sinsaba sinsabiriza niyo ndi kwigisha mbwira abantu n'uwo nzasaba azanyuma kuko umugabo nkorera imana nkorera ntabwo isaba nta n'ubwo isabiriza ifite byose abantu nabwira bankurikiye ni uko basenga imana na sense kandi nizeye ko na nisa umugabo izamuzana niba umugabo nsigaye mfata telefone nkamuhamagara akanyitaba ubundi ataranyitabaga urumva ko hari ikintu imana igira gute isigaye igenda ikora niba imiryango imwe yaratangiye kungarukira nararwaye imyaka umunani imiryango yaramvuyeho ubu ngubu nkaba ndi kujya mu bitaro noneho nkabona abangemurira ubundi najyaga mu bitaro nta muntu wangeragaho najyaga kwa muganga nkitwaza isorori nkitwaza n'igikombe n'isahani yo kuriraho kuko sinagiraga ungemurira ariko noneho uyu munsi nsigaye mbona imana ifashe neza kuruta uko umugabo yamfataga neza mperutse kujya mu bitaro niho nabonye imana yuko iri guhindura amateka aho nabonaga imodoka zije mu bitaro zije kugemurira amamisimbi habona abantu bakomeye bazanye amazi ashyushye mu bitaro n'icyo kunywa bazaniye amamisimbi mu bitaro urumva iyo mana nayibwira buri wese ngo ayigeho kuko ariyo ishoboye byose umugabo wamuganira ntagire icyo akumarira imiryango ukayiganira ntigire icyo ikumarira wanabwira n'abakomeye ngo bagufashe ntibagire icyo bakumarira ariko nahamagaye imana niyo yamfashije icyo nabwiraga ababyeyi bagenzi banjye nkanjye hari abantu benshi bari kurira yo kwarika bari guhura n'amahembe n'ibitega batanazi n'uko afata amahembe ntiwamenye ngo afata gute utabimenye hari abantu bakunda kurwara imitwe bagakunda kurwara imigongo mbese ugasanga ubuzima bwabo ntabwo bafite hari abantu bakunda kuribwa mu nda yemwe ahanini abadayimoni bakunda no gufata no ku bagabo n'ubu hari abagabo bahindutse iki bahindutse ibirenze kubera iki ibi bintu by'imyuka mibi ibyo bintu byose ngewe mamisimbi nabinyuzemo niyo mpamvu bazakubwira ngo jya gusengera umusazi ntabwo wajya gusengera umusazi nawe ubwawe utarasaza ntabwo wajya gusengera umuntu urimo amahembe nawe ubwawe utarayarwaye niyo mpamvu abantu bo muri iyi minsi ingo ziri gusenywa n'imyuka mibi imyuka mibi niba umuntu yakwanze agahaguruka akajya kugutega akakugira mu bapfumu akazanayo ibintu arabikuroga umugabo atangire kukwanga batangire kugushika batangire kugushikisha ni ukuvuga ngo abantu nabwira bankurikiye basenga imana niyo yubaka ingo
kugeza ubu ngubu Imana navuga ko urugo rwanjye iruzuye kuko rwari rwarapfuye. Inzu ya mbere nakubwiye ko yari nziza iteye n'amarangi ifite n'amazi, ariko iyo sinyirimo Imana yampaye indi, ariyo natashye kuri 24 nkora n'ikirori cy'abana bazabatizwa kureshesha. Ibyo byose ni Imana ibinkorera. Urumva yuko Imana igenda ikora imirimo n'ibitangaza igahindura amateka. So mama, kugira ku musozo, ndumva hari ikintu Imana iba yarakoze ku muntu kandi icyo gifatika yubaka mu muntu. Ugerageze nibura ubasige, usige nimero zawe. Ku buryo umuntu aramutse aguhamagaye ahubwo ati nkeneye ko ugira ku mavi, nacyo ni ikiraka. Sibabwire. Njyewe inomero zanjye zitangirwa na 0783 80 73 33, ni izisanzwe nk'uko bamurikiranaga ku Iyobokamana TV, nk'uko hari abantu benshi bamurikiranaga kuri Gusenga Rwa. Nizo ngizo. Harakoze cyane umubyeyi, Imana n'umugisha. Reka dusenga usoza. Uri Imana itaneshwa, uri Imana nyamana, uri Imana twabonye mu bihe bigoye, uri Imana twabonye mu bihe bikomeye. Iyi saha twari imbere y'aha ngaha twicaye Uwiteka, ntabwo nihagurukije mu rugo, ahubwo Mwami Imana ni wowe wanshorengeza aha hantu. Turagushimye kandi turaguhimbaje kuko uri Imana nzima kandi ifata icyemezo, uri igitangaza kandi ugira imbabazi. Turagushimye muri uyu mwanya twicaranye n'uyu munyamakuru, umuhe imbaraga kandi ukomeze kubungabunga umutekano we. Niyo mpamvu mbanje guheza Satani n'abadayimoni, ibimurwanye birwanye, ibimuhigu bihige, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Duhamagaye Imana Data, Imana n'Umwana n'Umwuka Wera, kugira ngo aganze ategeke kuri ubu buhamya dutanze. Wigaragaze kuko ukora imirimo n'ibitangaza. Dusengeye n'abadukurikiye kugira ngo bumve ko hari ibiturwanya, hari ibiduhiga, ariko ku Mana niho twaboneye amahoro, ku Mana niho twaboneye gutsinda, ku Mana niho twaboneye kunesha. Turagushimye, turaguhimbaje. Rero twari imbere yawe, utugirire neza, udutabare, udutabarire igihugu, udutabarire abayobozi, udutabarire abashumba n'abapasiteri. Uwiteka Nyiringabo, wongere ukingure insengero, abantu bongere basenge, kuko muri iyi minsi insengero zari zifasha abantu benshi. Ibirara byari bisigaye biza mu nsengero, imbehe zari zisigaye ziza mu nsengero, ariko gukingwa kw'isengero ibirara bigiye kuba byinshi, abajura bagiye kuba benshi, abasambanyi bagiye kuba benshi. Turagira ngo Uwiteka wongere ukingure insengero, abantu bongere basenge, tubifashijwemo n'abayobozi bacu n'umukuru w'igihugu cyacu. Ubagirire neza rero, ubatabare, ubwo tuzumva Uwiteka wongeye gufungura insengero, natwe tuzagushima. Abashumba bongere babe abayobozi, abashumba bongere bayobore umukumbi, abashumba bongere bayobore intama. Utugirire neza rero, tuvuze byinshi nk'abana b'abantu, utwemerere bike, ibindi biduhere mu izina ryawe, tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Amen.